birthday to you. Happy birthday. Mwadufashije kuririmba. Mwita Kiramani. Ngerageze. Ariko uzahindura izina. Tureka. Kiramani ryari rijyanye na cyaje wari ufite amafaranga make. Ubu ngubu wakwitwa nka ru. Rukiramani se? Oya nka rusagara. Kurebase. Ibintu ukubiye kubibaza wicaye nka hangahe inyuma uri kumva. Uri gushyiraga kuruka n'ukabaza umuntu w'umugabo ngo madame araho. Iriga abantu bose ntago twari Ubundi nk'icyo kibazo ukwiye kugiko kukibaza wicaye nka hariya kwa ricaga wicaye. Twese ntago twaremeye gushaka. Gushaka. Ariko twaremeye gushaka. Babu ubone ko tiritambera. Haleluya. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Bwana pewe sifa. Apewe sifa sana. Haleluya. Amen. Nuko Yesu arababwira ngo inyenzira y'ukuri n'ubugingo nta uzajya kwa data atanyuze kuri nge. Amen. Niyo mpamvu twese ikituraje ishinga cyagakwiye gushaka ubwami bw'ijuru. Ni ukuri. Ibindi byose tuzabisanga. Imitima yanyu nirarikira iby'ijuru. Irari kandi? Okay. Nimbajemo ijambo irari, aho ntabwo turi kumwe. Uwiteka aravuga ngo ni njye Alpha nkaba na Omega. Rikaba itangirirwa rikaba n'iherezo. Yewe tangirirwa nkaba n'iherezo. Kandi Imana yacu ntibangikiranwa n'icyo ari cyo cyose. Nta n'akazu yaze tujya twifuzamo. Apana kabisa. Nimba ukonje konje. Nushyuha. Ushyuha ture. Wowe urashyushye urakonje. Amen. Haleluya. Amen. Urashyushye urakonje. Umunsi w'imperuka nugera bazababaza uwabohereje guca imanza. Niyo mpamvu nkubwire ngo urwicire. Urashyushye urakonje. Aho ndi hazwi n'Uwiteka wanjye. Baba ari kumfatira iyo kamera, sibyo? Iyo kamera. Ibiremwa. Unkamerere hano, hano huriya mugabo. Mwene hano. Baba ari rubimwe. Gana mu kireda. Hano. Babona. Hano. Gana mu patoro kabisa. Hano. Ariko Peter. Papa tuya. Ubireyo ntabwo byakubera. Uravuga impeta se shaho yafata mu mururuto cyo ariko zira ntuki urabona ko zari zara nawe yegejwe zaratunganyijwe rwose zibereye impeta chapita bira bintu bikwifuriza ariko imana izabanze ngira umupatoro base ubundi se mbone kubikubugira bira ntabwo bizaho umupatoro pita oya baba bintu umugabo urabona ko bimubereye ukuntu yicaye n'agashati kazamutse buryo nyine wikwigeranya n'uriya kuko uriya ntanawe mwahurira reba nawe ubupatoro bwawe impeta nkennye yafata ibaba ko yajya injabuka Peter ni ukuri kw'Imana reka nkubwize ukuri ninga utanga kurongora uzaba ukubititse ehe koko uzantanga kabiri se uzantanga kabiri niko ninga utanga kurongora uzaba ukubititse cyangwa buriya nturagera ku rwego wibarira mu Ejeje mubabikora. Ako ziko abantu bashobora kugira ngo ni kuvuga nibyo. Wo nukoresha abana gonge nike ukanya ngo ntanye niko meze. Uzantonga kabiri. Oya. Namaze kugutanga. Check inchuro zose. Nta kize ratanga no mugabo. Ewe. Kirama. Ibintu bisaba ku mupatoro. Kugira ngo ufite imeta nko kurutoki nko ngo. Peter ari kwivugisha ngo bizamusaba ku mupatoro. Ako kirama ni umuntu wadanje. Ikibazo kirisiriye ibyo bintu wikongera kubigarukaho buryo ushobora kuvuga mu muntu wa danje hari ababishidikanya nta muntu umubishidikanya wumvishe nuko ntaseka ngira useke mu gake ya twumve data buje mwita Kiramani ngerageze ariko uzahindura izina tureka Kiramani ryari rijyanye na cyaje wari ufite amafaranga make ubu ngubu wakwitwa nka ru Rukiramani se oya nka rusagara Gwa kofi ni company. Shapita watu ya Sodom. Iyo company hanyere hano hafi na Sodom. Ubwo
wowe uyize ujya inge noneho mbivuze bije gutya wowe uyize ujya kwa zina hanibo akamenyereye gukomba nihiba njye nyina nayibonye uruko babu bamubonye bamubonye data kute twitiranye izina ryawe aruvuze ngo twitiranye izina ryawe abantu baryitiranye na kiramari y'umwica kundeba so uzi cyongereza washagiye kuzajya gukora kuri televiziyo yego Ubura kubinsonura wowe. Nezi nyene saho cyo. Ubu sungurumva bazaguha kazi gute utabasha no gusonura kanu koroshye. Icyongereza bisaba urumva cyabasha gusobanura. Icyongereza bisaba ntabwo cyabasha gusonura. Ntabwo ari cyo gikenewe cy'iryo zina. Ngewe ndasaba akazi ku mugaragaro kandi bazaka ndayindingenze. Noneho rero zidebrije nipanza kazi nje gutongora interview yakazi ngutsobanuye iryo zina ryo hirwe bishyize mu kazi kira ntago regari icyongereza sibyo ra nicyo gogo bivuze pita shaka kazi nara kuzabona ahubwo yenda dikandira kandi kubwira ko icyongereza bisaba iki ahubwo yashize ngarasha ko nicyo dafite aho gihuriye n'icyo gusobanura iryo zina eh aramazina nyine na rega kuriya ikintu twatuzi n'ibyo twabonye cyatwasomye Njye mfite na byinshi byo kumenya ndacyakeneye kwiga kabisa. Kibazo se ujya wemera kwicara ku. Ubwo rishaka kuvuga iki kuko mani urumva? Ni umugabo we birumvikana. Eh, washobora gusanga bifite ikindi bisobanuro. Bisobanuro byinshi. Ya, ni ibyo. Bara. Uzi ko ari byo. Umuyobozi. Sibyo nakubwiraga. Nturi umupatoro umuyobozi uzi ko n'izina ribivuga umurava se umurava uze wagira umurava mu bukene hari abashishikaye da mu bukene rwose umurava ku buryo wahanga n'udushya mu bukene ukaba creative none si ibyo uturye kujya kuba umukire wohe se ubukene se waba wa murava nyo ubukene bwawe wabora gukomeza igihe n'ukuru kazaga ubuse nk'umwana wavutse wabo bimeze neza harya nababanza kuba umukene kugira ngo bakire Oya ariko hejuru kumera neza bari ukundi kumera neza. Ariko amugane. Hari ukumera neza kurushaho. Nye kurushaho. Ubwo bamuhaga noneho wasigaje kujya yiha. Eh. Ubwo nuko wawe izina ryawe ni Mani uvuze yuko ushobora kuvuga umurava. Ya. Cyangwa umugabo. Mani. Eh. Hanyuma ubwo kira yo yabiri iki. Njya kujya abrevia, njya guspiringa. Kagira ngo izina ryose nyine tuyumvire hamwe. Uvuze iki kuba byitiranye. Sachinga. Meaning of killer man. Spana ya killer man ya iala. Mubwire babu. Killer man nago bari kumva. Waje kwigira kuri televiziyo. Bongere bandike niba bari kumwumva. Waje kwigira kuri televiziyo yakabanda wowe nasoni. Kanumve. Nange rega nshobora kumva niba bari kukumva. Vuga twumve. Warura ariko. Akata ntago uvuga uvuge baguseke. Ngo ibintu byose twavuze se ne. Oya ntabwo vuga twumvise abakozi bose kabanda afite ebya wajemo urimo urimo bari kuvuga bati kiramana afite ijwi ryiza kubarusha sawa umvise ko babo kuki wigira kuri televiziyo sachinga kiramana meaning of killer man ako se pita ubundi uzakora kuri televiziyo mu cyongereza yabidushakiye si google se ubona ubugira mwaho ngaho akurambaza icyongereza gute dore bosi yishingiye radio ngo ingururimi rubikibazo Ariko se kuko abantu bose nicyo kibazo ukibaza ururimi ni frequence. Fa kuba abantu bayikora ubaza ikinyarwanda. None se twebwura tubaza icyongereza iki ntago mva uduherereye. Ariko no kugira ngo dusobanukirwe wenda ahubwo wamugani izina ryawe bajya baryandika. Harya gugo iba mu oya bashyiraho a nabo bajya hari abashyiraho ER. Eh bagahita babyita kira. Umwicanyi kandi umwicanyi. None se Google iba mu Kinyarwanda. Eh ushobora kuko ishobora kuguha igisobanuro ntukimenye. Eh oya. Google ariko iba no mu Kinyarwanda bitu ntabwo bizi se. Bizeze mu magambo y'atanu. Ya matege ko nabagwiriza yo kurokirita ariko ntabwo yaza. Ntabwo icyongereza kibamo. Ntabwo yabura. Ariko bikora kuri radio ntabwo bikora kuri televiziyo. Oya no kuri TV twese nuko ajyanda. Ababo ayure ko. Ubuse kuburyo ntazi kuburyo ntazi. None se ko kiramani kunaniye bigusabye. Kuburyo ntazi ko 1000 ari Kinyarwanda ari 1000.
ari umuniga reka ngutere story mbere yuko reka mbatere story na Kiramani nawe kera nyita akazi ka mbere nakoze muri company yacuruzaga ibiboro none umutipe uko atabivuze umutipe twakoranaga hano umukiriya w'umuhinde akaboro kagoraga igihumbi ashaka kumwenda ngo ni 10,000 ahita amubwira ngo 100 abwira umuhinde ati ni 100 umuhinde ati 100 nawe ukumva ryaba bijyanye ahita akuramo igicaro arakimutsibura umunigare bagurije dusanga bashwanye umutipe akaba ati ngiye namubwiye ngo ni 100 ngo none dore ariko igiceri tubona n'izi 100 nyine uryaga guhanga ibihumbi icumi ahubwo yagombaga ariko 1,000 iyo yari ayizi ubwo se urumva yari ayizi atiriste niyo yari kuvuga we kwivuga inshuro icumi 1,000 ni fresh kira mwagize umunsi mwiza ntabwo tubwege sobanura ariko ndabisoma se sha ndabimenye azi gusoma icupa gusa ngari icupa washe kuko ibintu afatanye biri no muri dictionary se abani nise kirama niwe waryise cyangwa n'umuntu wari kwise nge waryise kabisa kandi nubu ni ubusanzwe ubwo guhera aza gusanga smartic ambitious and focused born to be an executive if they have true passion for something they can give everything for it shaka bisurikira mu munegara renze je ndikira ari byo ngiye nsanze mburamo ibisobanuro nsanze nanjye byakabaye nge ariko ibyo mburamo kugira icyo ngeraho byo biragoye ni icyo nsanze kiburamo ubwo ngiye ndikira rero ntabwo ndi mara namari kagomba kuva kiramari ntasanze kiramari ntagasanzwe none se wari bwiwe n'iki ryo zina urumva mbere natangiye nita kiramani iriya nyine y'umwicanyi so nza gusanga ariko icyo gihe nakundaga gukina roreza ubugo numvaga ibintu bimbamo ari ibintu by'ubugome gusa gusetsa bitambamo cyangwa se gukina ibindi bintu bitari serious bitambamo so nyuma yaho nza gusanga bitazagabura cyane biba ngombwa ko nzabihindura ariko nkumva n'ubundi abantu bamenye muri Kiramani nyine naba nabihindura bigaje niko gusacinga nyero ntanditsemo Kiramani cyaze kuraho ER ariko n'ubundi bibaza ubundi bisobanuye iki njya gushaka icyo bisobanuye kugira ngo niti icyo nzi nyine nsanga bisobanuye iriya ndavuga rero ubwo iri zina ni naryo ngiye kugenderaho ibyo ngiye nimba ngiyise ngomba kuba uno muntu nyine naryo ryaguteye kuraje cyane pana ibintu byo kwitwa bacaki izina kubona biri kwanga muri imezi oya iryo narinzi se kuba rifashije ko baza aho babaza akanyombya ngo how do you feel agasubiza ngo ayi Philippe ubwo urumva utaragafasha ubwo nyine buze ikintu yo bivuze uko ni yarameze muri akanyombya rero kuri yarameze none ngarafirimo Philippe ukuntu yari ameze bro ikibazo nari nzi nanjye naguha bararifashe nanone buriya akanyombya yari ari ku buribwe ubukene bwa nicyo bivuge nicyo uvuze ngo Philippe uba wakubiswe inkoni ze nta kintu kiba gihari uba ufite mu mufuka ndumva bitoroshye ubukene umeze nabi cyane buriya izina nakaguhaye bararifashe ariko akanyombya yari atwitse koko mu nimero ya kanyombya umukire mwoherereza akantu hano ngo ayi Philippe nimero ya kanyombya se mu mwoherereze ntanyukize mu mbohereza yee kanyombya ni umuntu wa dante tugese yigeza mfiringa yivuge niba uyifite ahubwo wowe ahubwo yeyo afirinze akira yimwoherereza telefone yange iri hariya barayifite dore ngiyo ndi kuyireba babu sinabeshya kuri kanyombya w'imana nanyize murambwe ngo sinabeshya kuri nimero ze yivuge kiramana mwoherereza mani nuko nasize phone yange hari inyuma uransubiza se mwoherereza mani kanyombya ni umuntu w'imana mwoherereza ngahe nimuri byansubiza ndayifitemo nangahe aya aya mwa yose ngeze mfite ikihe kibazo waje Jembije mbona nayo yama ndamuzi ndamuzi bonaje jembije mone bitabiza byabyaje waje umupatro yahageze madamu rera araho arahameze neza nabonye madamu nawe wamwinjije mu mwuga abagomba kuyashaka nawe kurebaza ibintu ukubiye kubibaza wicaye nka hangahe inyuma uri kumva uri gushyira akaguru kano ukabaza umuntu w'umugabo ngo madamu araho Erega abantu bose ntago twari ubundi nk'icyo kibazo ukwiye kugiko kukibaza wicaye nk'ari akora cyangwa wicaye twese ntago twaremeye gushaka ahubwo twaremeye gushaka babu ubone ikoti ritambera gushaka ntago ari ikoti nti ntarubiye ahubwo byarakuyobeye nzi uko utagiye wambaye gutyo mu bukwe ese mwisaba ntago yari yambaye mu rukiko yari yambaye ishati sikone nambaye ibintu bisanzwe kuri yo yari yambaye ikoboyi
nambaye ikoboyi ukuntu nambaye imyenda isanzwe itari ikoti urumva rero ugomba kuba ufite ahantu nanjye nzabanza nkore nawe ikoti rizafata ariko wakoze repetisiyo mbega des mama yakuhereza uzi ko nubi kivugwa ndebera video ngiye kukoherereza ayo ararepesa umusa sibyo ahubwo ngiye hariya bankubitiyemo indirimbo itari yo nashakaga utambwira nayo kayivutura kuri atari nayo washakaga ubwo DJ yari ndi kubitamo iwara zimwe za danje DJ yari ndatazangerera mu bukwe buzaba se shaka oya ahubwo yaragerageje kuko baranugwe nago nzi ko ndi bubyine ngo kitaraza ngo ugiye kubyina ndabyina ibyo nari naniwe ko twatwira umunsi wose duhagaze noneho ngewe abantu bose bari baje mu kubanza 80 ku ijana bose twari fotozanyije duhagaze twagaze amasaha nk'atatu turi kwifotoza naniwe byataye hazamye ngo ugiye kubyina ntabwo ndi bubasha kubyina urabyina ko byayinda kose ubwo madamu urabanza winjira uri kubyina madamu n'abazinyuma mitaba ati okay mushiremo indirimbo bakundiye mushakaga kungumana mu kubitamo rero agubwo akira nayo ndayikunda niyo ndirimo maraye muri no minsi ndari baramubaye yaravuze takundiye bakamubwira iriya yera kandi yashira mu Mayday Mayday murebe kuri WhatsApp murebe kuri WhatsApp video none se kwa ivutuye nko yirepese aya arabeshya ararepese nange ndikumva ari kubeshya kira wara kira arabeshya nanubwo nari mbizi ko ndi mu nzira nagiriya video waye byina kuri utararepese iriya ndirimbo nanubwo nari mbizi ko ndi bubyina kuri uko nugira kagurisha uri ntago rero rwepese ntase gunarice ugari ararepese bira bintu yari yarabiteguye iriya video nubu kabisa iracyavugwa iracya trending nta mwana yidushyire iyo video kuko nawoze nibona kuri TikTok nubu iracya trending nta mwana wari kurayishyira muri filime urayakina urakina filime mwanya se nababona eh amashuri eh A video mwayibuze? Baba ari ku ishuri. Uza weekend se. Nibiruhuko. Weekend simba mari nange ngomba nagiye guhiga. Amasi yose nge ndakora. Wazaba haya abandi bakabakinisha muzabo baba hari muri weekend. Ahubwo nsigaye nduka. Umunsi nsigaye nduka mo nyine ni umunsi wanjye n'umuryango. Satu. Ako musaza. Ako pita. Nubwo mukoze mu ntoki ntabwo ngushimye. Cyai mari gira neza. Urumva abantu bantu. Vitor amushaka iyi. Oya. Uru eye. Kompeta. Kompeta. Nikira kintu. Dukubita ga sound hano, dukubita ga sound hano. Kira ni cyako pirito. Uzi kukina. Eh, nibyo. Umva. Kiriya kintu kiri mu bintu ntangira ubukwe kiki ushora uri kiramani kabisa ushora amafaranga yawe ugatumira abantu ukabaha ibyo kurya no kunywara agize ukanababyinira kandi nawe waramubyinira jugumira siyo binjiriyemo ntiwabyinira ruswa ahantu hose nawe jugumira siyo binjiriyemo ntiwatanze ruswa ahantu hose ngo nta bukwe buzataha bataye ibanje gakeza karigura sha gakeza karigura ariko titi brown ni wo gukoresheje repetition kuri iyi ndirimbo n'indi video ari ni video banatunguye ari ni video asa cyitabaye musaka na fotora uriya si uri gufotora Uriya ntago ari cita. Wambaye umupira w'umweru. Cita yari umupaturo cyane. Eh yambaye costume. Eh cita yari umupaturo cyane. Ariko n'indi video itari. Wenda ninda itumye basengera ngo. Ni ko mindukiye we nti bikabye. Yabo. Ahubwo se buriya nuko utari kwibona neza. Buriya twe twakureba gatukwegera twe twabonaga. Kandi ngo naciye kuri kote wari wicaye ubona abantu. Bro wari wari pese. Yamari yari yari pese. Ha kuno tari wari pese. Ndarengana ariko se uzarepete nawe ubikore wabanje so guhuka abantu barepeta nini bikunda ari n'umuntu urepeta bikanga babu kwa mubonye eh ari kuri amunsi abari umunsi udasanzwe kabisa kopera none ngende bukuntu umunsi nk'uyu ari mwiza nkibaza ukuntu nzawukora rimwe bigahita birangira uzawukora ibintu naguzi ubukwe mara amezi nkanga uri kubupanga mwaka taye umutwe mujya gushaka ngo imikenyero aba bidakwira abo gusubira abajya kwipima numvaga ikintu cy'ambere nifuza mu buzima ari ukwibona nyuma hashize iminsi itatu ubukwe bwararangiye numvaga nyine ikintu nyifuza kurananirwa bagutesha umutwe ibyo usanga warishyuye gasasa ibyo bakoze ku buryo umunsi w'ukujya kugera
ari ibibazo byinshi cyane. So urota rero uvuye mu nzuro karyama ukabona burake byarangiye ibyo bintu byose. Kandi nabwo nago birangira. Nyuma usanga ngo ari inkweto zabuze, ari mikenyero yabuze, ngo ari iki byabuze, ngo ari amavazi yamenetse, ngo ari imfunguzo zataka. Nabyo ukajya kubikurikirana. Umve ko na nubu ngubu nyifite ibyo niri gukurikirana nabyo ubwo kandi ubwa. Ko nteye ubwoba izo stress ubwo nzazigereza. Nzaze gufatira wowe uzatubwira uti ngiye gukora ubukwe. Reka nirinde izo stress siyo nama wangira. Eh ubwo ukurikiraho ukazakira abashitsi. None se niba uri kwirinda stress zo gukora ubukwe umunsi umwe wundi ugakurikirana ibyatakaye cy'umweru. None reba stress wirirwamo za Sonya, za Cadete, za nde sizo mbi kurusha. Ni ikibazo. Zazo ni kibazo gikomeye cyane. Abase hari abantu bakora hano bitwa gutyo. Nabo bakoze babagezemo. Ngewe stress. Nabakora aho babagezemo. Bariza akazi. Bavuze basunira. Nabakora aho babagezemo. Stress nirwa mu kwa riza akazi. Ariko Sonya warahari. Arahari atahano Cadete. Na warahari. Na Cadete. Ah bavoya cha. Nibo bantesha umutwe rero ubwo babaza inchingano zabo wajya mu television yanjye sawa nchingano wamenya ari nzi niki kintu cyaguhenze muri buri abukwe kishuriwe rimwe gihenze kishuriwe rimwe nkuko cura kuvuga ati ngiyewe impeta za magazi wende 10,000 n'urugero ati nzo ari zihenze undaga kuvuga ati sare yari hagaze 3,000,000 niyo yari henze cyangwa ati modoka twagiyemo ikintu nyine kishuriwe rimwe uvuga uti birajyanye ibintu byose ko byari bihenze nyine cyarushije ibindi kubora ubukwe ntububona okay cyarushije ibindi ni sare ari sare ngo nakasa mutwe byo eh sare yari hagaze 4,000,000 na decoration irimo amaye Peter ayo mafaranga si ubwo ntago nzongera kukwishyuza ubukwe happy birthday to you Happy birthday. Mwadufashije kuririmba. Mudufashe kabiza. Happy birthday to you, Kira. Happy birthday to you. Ay ay ay, sani. Verse. Waruye babonaga uri seri seri yese nge nago ndi seri ariko nyampo genda nyampo bikiganiro subukira komeza ngo nyine bigiye kuza ngo iri kise kandi ngo nyine nicariye gute yewe zatawe koga mwiza muri imana igira neza koko harya bwo ndi ntongera kuvuga muzankata Peter muzankata Ngira nibo muzatazankata ngiye n'icucu. Wowe ntabwo uzi ibintu pundi itavuze. Wa checheka mani, uretse mani checheka wako. Watori ugacheka ko nta kintu zishaka kuvuga. Wa chechetse. Ngira. Ni ntongera kuvuga muzankata. Mu kiganiro. Ngira n'amafaranga ngo nangahe numbe niba nta yaheba. Nabankore ibiganiro nkakora na comptabilité. Ntago muzankata. Amagara boss umubaza. Reka nicare nirebere. Eh, kera anniversaire yawe kwipfubye. Use turongera kuyivugamo. Turi buvuge. Anniversaire yawe igendeye. Nagi eh. Yego. Ako kera ma wowe narata utabaho mu buzima bwiza. Mbere yuko ibya anniversaire tubigarukaho. Reba umugore wishakiye. Iyo uri mu rugo muba muri kumwe. Wagira ngo uratarabutse ugiye gukora akazi gushutinga. Ukabukubitanye na nyambo. Urumva? Turagukirisha mukubise. Wai nyambo akiri kwigira gutya atabyumva neza ngo nawe ari gushutinga be ukabukarya wundi ni inde w'umurundi kazi. Ukabukubitanye na Peri. Chakira magende bayeho rero abagabo basenga imana yumva ari abatipe basenga imana yumva Peter eh iraje bingiza abo zuzazisenga ugire ngo zizagusubira bitekerezaho nawe ibyo bintu ah birenze ibitarenze ni madamu cyangwa no kuri kumwe na nyamba kuva
nkubiye mu kazi nsanze ngabakobwa ko iyo tape tuba twarayirenze tugafata icyemezo nureba nabo muhandu za ugwamo wowe nyambo umeze neza mise neza cyane urasa neza murakoze yebo we namwe murasa neza yewe nta kintu kiri mu mfuka niho bipfira gusa neza byo tuzabitirura nta kintu ariko kiri amanyambo ari kwihanganuka narira mu gakeye yigura kagira amaranga mutima nawe none se nk'ibyo bintu byananiye byo kurira nta gujyurize ko nokuri keke yashyizeho agatima zaturire muzakomara utende yego bazagasenyesha happy birthday kiramani urayibona cyakoze nyambo nuko kiramani mwahuye nyine yarashatse ubundi wari kugira ute nuko mwahuye yarashatse nawe ukaburi umwana witonda nyine nawe ubundi yarakwiye kukwitura siko ndi umeze nk'uwenda kwishuna yarakwiye kumwitura ne angabire cyukoze urakoze niyo nyiturana ndushaka irinzi kumushimira se ni ngomba kumushimira cyane umuntu wafashe umwanya we akaba no kubitekereza kandi nshimiye iyo keke kwira bamwenda kwishuna ho pete wa mugabira kandi warambwiye ngo hari igifamu yawe bayi Zungi z'umworozi. Eh, ntabwo ndu umworozi nge yo. Eh. Narugwe ni umuhinzi. Oya. So ifamu inka yakunanira ni abantu zikakunanira. Ni abantu zikakunanira. Isabukuru nziza y'amavuko wa mugabo. Murakoze. Uvujuje ingahe? Ah, 22. Oya, ukuvuga imyaka ufite kuba wavuka. Eh? Iyo ufite kuba wavuka. 22. Ntabwo tuvuze iyo maze ukina filime. Ese maze imyaka 20. Yakinanye na nzovurega muri nuza zirarasa. Ngo bari mu gukora. Je natangiye filime 2019. Oya, ngo bari gukora ubushakashatsi bw'ijambo rya simbura filime. Bashaka kuyita sinema ngo warakora yarakontribute. Yaratangiye 2019. Maze imyaka 20 n'ingahe. 2019. Mubeshyera. Kiramani. Uramukini. Ahubwo Peter kurikiza success Kiramani amaze kugira kugira ngo yabitangiye kera. Ngende. Ndese ni byavuba bira bintu ugeze aho byose. Noneho kugira ubyemere nangira kwikorera. Maze ko imyaka 2 yuzuye ejo bundi mu kwa kane. Shaba kubihirwa kabisa. Imyaka 2 kabisa. Kwikorera kwanjye imyaka 2 yuzuye mu kwa kane. Habaho guhirwa koko. Eh. Ari amajoro rari tunarucuranga se. Igihe maze mihibikana. None duro none ndacyari. Kana mihibikana. Mbaye ntago yashira ntago turacyari kuri. Sinakira we ntago wari. Sinakwigondera no kwicara iruhande rwa nyambo nkuko ni gihe maze. Ciao. No kwicara no kwicara gusa. Kwaje datitibura none nakugenda kiramani none musabije muti tabije ama oya muye munyanganeraga nyavugishwa nange ayibonye karame ayibonye karame kandi cyangwa yanditseho nga oya ano ni sabukuru yawe yamavuko gusa yamavuko ni kanze kanka guterekere hano ubukareba neza na ubundi sekira ibaze minute nacyo yaba kuyi umwami n'umunyenge baragashira hariya humu ntugira ikibazo karakomeye ahangaha karafashe cyane nyambo ari mumeze mute rero twari turaho wabitekereje uti ibintu byo gutungura kiramani yiraza no kudutwara bamwe badutuye mu manege ngo umuhungu ngo yacatinze n'umukobwa ngo aramubaza ngo ingwe wanyimvura iragwa ngo ubonye iyo mesaje iriho ibyondo None natwe dusanganye icyondo. Wazavuga icyondo mu menyo ukaba utabimenye. Rawe
uratubaza imvura urabona umwuma waratwije umuti uri ku mukakaro imvura iragwa kubanye imvura iragwa ari nde wayigusha gasesha icyo kirere cyo kikava hese bisanzwe igoza ari nde wayigushije we tubwire nyine imana nino yigusha ni imana ubana na Davis